Uyu munsi muze tujyane tujye guca imbuhu. Abantu batazizi, izi ni imbuhu cyangwa ibyo bamwe mukunda kwita gaperi. Uyu munsi hari icyumweru, rero ndavuga ati reka njye mu rugo njye kureba mama n'ibindi. Ariko njye iyo ngeze mu rugo, ahantu hambere nyine numva nshaka kujya kandi nkamara n'igihe, nkunda kwigira mu murima, bakibaza ibyo nagiyemo. Uyu munsi nagiye nsanga bafite imbuhu zarakuze, kubera ko nta muntu ujya ujyayo, nta muntu ujya ujya kuzica, haba hanafunze nyine, kuko akunda abana baza nyine bagahita bajya kuzangiza. Nta muntu ujya upfa kwinjiramo kubera ko aho hantu haba hafunze. So iki ni ikindi giti gishyashya rero kiri gukura, cyo nta mbuhu nyinshi zari ziriho. And then iki ngiki ndi gusoromaho ni ikiri ku muryango ahabanza, cyo nicyo ndakeka cyajemo bwa mbere, ya nicyo cyaje mbere. Urumva cyagiye kibyara biriya bindi byose, kwa kuko zigwa hasi zigenda nyine nka gutya. Tugiye muri summer, zizagenda zigwa hasi, nibajya guhinga n'ubundi barakirandura, ariko kubera ko zamaze kuhamenyera, basanga n'ubundi zongeye zikazamo buri gihe, kuko ngubu bafitemo ibiti birenga bitanu cyangwa bitandatu by'imbuhu kandi binini. Namwe mwabonye cya kindi ukuntu kingana, harimo ibindi byinshi nkabyo. So hano rero cyo nasanze cyarumye, ariko cyumye gifite imbuto nyinshi nyine. Kimaze kuma, murebe hasi, uri kubona ko gifite n'utundi twinshi dushaka gukura. Umuntu ushaka umurama ambwire nzawumuzanire. Ndagenda ndazitora, nazo zari zikiri fresh, zari zikiri nzima. Urumva ikindi kintu nasanze bafitemo umucyayicyayi. Ibi mba ngomba kubibereka kuko hari abana nabonye bashobora kuvuga ko umucyayicyayi ari urubingo. Narababonye, hari abantu basigaye mu mbabazi. So iyi ni imyumbati, abatayizi, iyo iteye ni gutya iba imeze. Hariya ni amateke. Imyumbati rero niyo ivaho isombe, uri kubona ko bo barisoroma, niyo ivaho isombe. Noneho bafitemo n'ibishyimbo, ndetse ikindi kintu bafitemo ni hibiscus. After 2 weeks bambwiye ko nzasubiraho and then bakampa kuri hibiscus. Rero ikindi kintu kirimo, harimo n'ibijumba. Ahantu mberetse rero ntabwo ari ahantu hanini cyane, gusa ni ukubereka yuko nawe ushobora gutangira ukihingira imbuto zawe ndetse n'utundi tuntu wakenera mu rugo, biroroshye cyane. So izi nizo mbuhu nakuyemo. Bye.